Ndabasuje mwese aho tugiye kubana muri uyu munsi, ntimwibagirwe gukora subscribe, mulayikinge, musharinge, mushyire na comment zanyu. Nk'ibisanzwe yongeye kubagezaho inkuru itangaje cyane, ndagushishikariza iyi nkuru kutagucika. Tekereza kuba uri umuntu ugaragara neza, umuntu usanzwe nta kibazo, ukomoka mu muryango ukize, umeze neza muri make nta kibazo, warize amashuri yose ku buryo umuntu akabona ari nk'umuntu w'umusirimu n'umuntu uzi ubwenge, ntabyumva. Ariko mu mutwe wawe, mu bitekerezo byawe, ukaba wiyumvamo ufite nk'irari, ibitekerezo nk'irari ryo kumva ushaka kurya ku nyama y'umuntu ngo ube ukuntu imeze. Uyu ni umusore bita Izayi Segawa, akaba yarakomokaga mu Buyapani, akaba yaravukiye mu muryango ukize cyane cyane, akaza kwiga amashuri akayarangiza. Gusa nyuma ho gato akaba yari umuntu wavutse akigera mu myaka nk'itanu ine yiga mu mashuri abanza, yabona abandi bana bicaye akumva afite irari ryo kuba yarya ku nyama y'umuntu akumva ukuntu imeze. Isayi rero kugira ngo amenye ko afite icyo kibazo, nako niba ari n'ikibazo nawavuga ko ari irari, umunsi umwe yari yicaye muri classe arimo kwiga, ari abana batoya bari muri gardienne. Sinzi ukuntu yahindukiye abona umwana wicaye yumva yakambaye agakabutura barimo kwiga, abona amaguru ye yumva atangira kurabya indimi, yumva arayakunze. Ariko muri akaba yajyaga yumvamo yuko adashobora kuba yarya ku nyama y'umuntu ariko w'umugabo, yumvaga ashaka kurya abantu b'abagore, abakobwa, ariyo nyama yifuza kurya y'abagore n'abakobwa apana abagabo. Izayi rero yakomeje kujya aryama akarota ngo ari guhekenya amagufwa y'abantu, arimo kurya abantu, ariko akumva ko ashaka abagore b'abazungu barebare bafite imisatsi myiza, kuko Izayi we yari umuhungu mugufi cyane. Izayi ageze ku myaka 24, irari rye ryari ryabaye nk'indwara imurya mu mutima. Umunsi umwe abonye umugore w'umudage muremure w'umuzungu, amukurikirana bucece, amenya aho atuye. Yabonye ko nijoro asiga idirishya rye rifunguye, urumva ashobora kuba yarakenye nk'umuyaga, yajya kuryama agasiga idirishya rifunguye. Icyo gihe Izayi yiyemeje gukora ikintu kibi cyane, kwinjira mu nzu ye bucece, akamucaho igice kimwe, nyine igihimba kimwe, akaryaho akumva uko umuntu ameze. Ariko ibi ntabwo byagenze uko yabitekerezaga. Uwo mugore yumvise urusaku, yumva arimo kwinjira mu nzu, arakanguka, arataka cyane, baraza nyine barafatana bararwana. Ariko Izayi we kari agasore nyine ariko kagufi byatari, umugore yakarushaga imbaraga. Muri ako kanya polisi biraje, ariko ntibamenya umugambi we nyakuri. Bagize nyine ni ibisanzwe, ubundi bakeka yuko yaraje nko kwiba, ariko batazi ibitekerezo yari afite. Bamushinja gusa ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Icyaha cyaje kumuhama rero, Izayi bamukatira umwaka umwe, ariko kuko yari afite papa w'umukire abatanze amafaranga, Izayi ahita asohoka muri gereza. Ntabwo ugeze anafungwa n'icyumweru, bose yahise asohoka muri gereza kuko yari afite papa w'umukire byatari w'umuyapani. Izayi rero nyuma y'imyaka 4, ubwo amaze kugeza imyaka 28, papa we yaje kumujyana mu Bufaransa ngo akomeze y'amashuri. Yari agiye kwiga masters. Ageze mu Bufaransa rero noneho aca ibintu, ageze yarasara, nibwo yatangiye kubona ko abantu bose ashaka no kubarya, kuko yageze mu Bufaransa irari ribiri, noneho yabona buri mugore wese unyuzeho akumva yifuje kumurya. Izayi nyuma yaje kwicara agira igitekerezo, aravuga ati kuko ntashobora kuba nafata buri mugore wese mbonye ngo ndamwishingiye kumurya. Aza kugira igitekerezo, aravuga reka ajye mu mabuwate agure nyine b'abakobwa baba bicuruza, abatahane, ubundi azafata umunsi umwe ayice umwe, abanza muryo wumva uko bimeze. Ariko nubwo yakoraga ibyo byose, ntabwo yari afite ubushobozi bwo yakwica umuntu. Buri gihe kuko yatahanaga umukobwa amuvanye muri buwate, yafataga imbunda akagerageza kumurasa, ariko bikamunanira. Abikora inshuro nyinshi byanga. Uyu musore rero ibintu byakomeje gutyo, agenda hashira imyaka myinshi atinya, nubwo yari ameze gutyo atinya kuba yafata imbunda akica umuntu. Yarabigerezaga bikanga, ariko umunsi umwe ibintu biza guhindura isura. Uko imyaka yagendaga yicuma, niko noneho yagendaga yumva arushijeho kuba akeneye kuba yarya ku muntu, akumva nyine ko yabona umuntu akumva biranze neza. Umunsi umwe aza kumenyana n'umunyeshuri w'umuzungu witwaga Rene. Uyu munyeshuri yari umwana mwiza, yitonda, yicisha bugufi,
none aragenda amwigirishaho ubucuti, bakagenda bakigana, akamubaza buri kintu akamusobanurira, amubwira nyine ko akeneye kuba yagira yamwigisha. Isayi rero yaje gutumira uno mukobwa mu rugo, Rene, ngo mu rugo rwa Isayi aramutumira ngo azaze bigane, kuko nyine akajyayo nta kibazo, bariga, aramusobanura. Umukobwa yari umuhanga byatari, niyo mpamvu Isayi yamwikoreshejeho ubucuti ngo kugira ngo ajye amusobanurira ngo we ntabwo aba abizi, ariko mu by'ukuri ntabwo aricyo kintu yashakaga, ntabwo aribyo yari agamije kwiga, kuko yari agamije kuba yamukorera ikintu kibi cyane. Umunsi umwe nyine aramutumira, Rene aragenda bajya mu rugo, aramwigisha, bakora etide, aramusobanurira. Isayi yinyabya mu cyumba rimwe, azana ya mbunda, amuturuka inyuma, ariko umukobwa ntiyamenye ibyo ari byo, yari yunamye arimo kwiga. Ajya akanda ku mbarutso kugira murase neza, ubwo buramutaha biramunanira, asubiza imbunda mu cyumba. Nyuma y'iminsi 3 rero Isayi yaje kongera atumira Rene mu rugo, bamusobanuriye n'ibisanzwe, bariga. Hashize akanya gatoya, Isayi yinyabya mu cyumba, azana ya mbunda, aramurasa. Rene ahita agwa aho ngaho. Isayi akibibona na bwa bwose bwo yaramaze igihe yaratinye kwica umuntu, ahita agwa igihumure, asa nk'ufeyitinze. Ariko nyuma y'iminota mikeya aza gukanguka, noneho atangira sasa cya gikorwa yari yarifuje kuva kera cyo kurya umuntu, atangira ibintu bigayitse cyane, ibintu biteye ubwoba. Azana icyuma atangira kumukatagura, atangira kurya. Yarariye rero, nyuma y'iminsi mikeya aza gufata ibisigazwa by'umubiri wa Rene, ashyira mu mavarisi 2, aragenda azi ko nta muntu umubona ko yabikoze ari nimugoroba, ashaka kujya kubijugunya muri pariki. Gusa mu ibyago bye hari umuturanyi wamubonye arimo kugenda na varisi igenda, amavarisi arimo kugenda atonyanga, nyine amaraso agenda atonyanga. Bahita bahamagara polisi biraje, iramufashe, bafunga ivarisi, bareba harimo ibice by'umubiri w'umukobwa, baramubajije, yemera icyaha. Isayi rero yaje gufungwa, yemera icyaha, bamufunga imyaka 2 ategereje kuzaburanishwa, ariko kubera abanyamategeko bakomeye cyane ise yohereje, urukiko rwo mu Bufaransa rwahisemo kumugira umusazi. Ikirego cye bahise bakireka, baragifunga, ahubwo yoherezwa mu bitaro by'abarwayi bo mu mutwe. Nyuma y'igihe gitoya rero Isayi yaje kuva muri ibyo bitaro by'abarwayi bo mu mutwe, asubira iwabo mu Buyapani rwose nta kibazo, ari umwere. Ariko ikintu gitangaje cyatumye n'abantu n'isi yose igwa nk'igihumure, bakibaza bati se ni gute umuntu nk'uyu nguyu akora ibyaha nk'ibi ngibi akarekurwa akaba yidegembya hano hanze? Kuko Isayi yasohotse muri ibyo bitaro, ahita atangira yandika igitabo avuga ibintu yagiye akora, avuga iyo ndwara yari yarwaye yo kurya abantu, avuga n'icyo cyaha yakoze cyo kuba yarishe Rene. Asohora icyo gitabo, abantu bakibonye barabara cyane, baribaza se ni gute umuntu akora ibyaha nk'ibi ngibi ariko ntabe ari muri gereza n'abafunzwe. Urumva yaba mu Bufaransa bamurekuye, batangira guhatwa ibibazo. Inkuru ya Isayi yabaye isomo rikomeye ku butabera, n'abandi bamurekuye bari bashinzwe indwara zo mu mutwe, kuko yamazemo igihe gitoya cyane kubera amafaranga isi yatangaga, bagahita bamurekura ku byaha byose yagiye akora, ibyo yagiye akurikiranwaho, ariko kubera papa yahitaga ashoramo amafaranga menshi, bahitaga bamurekura. Uyu mugabo rero nyuma y'ibikorwa bye bibi, nyuma y'ibyo bintu byose yagiye akora, nyuma yo afungurwa mu mwaka wa 2022 ukwezi kwa 11 tariki 24 yaje kwitaba Imana, afashwe n'indwara y'umusonga. Yarwaye umusonga, arwara nk'iminsi 2, aza kwitaba Imana. Nuko ubuzima bwa Isayi bwarangiye. Nyuma yo gukora ibyo bikorwa byose bibi, yaje kwitaba Imana, maze no gupfa yarageze imyaka 73. Yitabye Imana afite imyaka 73. Mwakoze kubana nanjye rero muri iyi nkuru, nakagaruka. Ciao, Imana ibarinde.